Isabato nziza kuri mwese. Ese ni bande banejejwe no kuba bari hano muri uyu mugoroba? Mureke dusenge. Data uri mu ijuru, igihe cyacu kirimo kiradushirana, turi gusiganwa n'amasaha. Dufashe kugira ngo muri uyu mugoroba tugere ku ntego. Tubisenze mu izina rya Yesu, amen. Ese mwigeze musiganwa n'igihe? Ubu mfite iminota 38 yo kubabwira ibyo ngomba kubabwira. Reka nsome mu gitabo Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, urupapuro rwa 212. Tuhasoma ko abantu ibihumbi byinshi mu isaha ya saa 11 bazabona ukuri kandi bakwakire. Uko guhinduka kubera ukuri kuzaba kwinshi maze gutungura abagize itorero, kandi izina ry'Imana ubwaryo niryo rizahabwa icyubahiro. Ese ni bande muri mwe bategereje uwo munsi ubwo abantu ibihumbi bazahinduka mu munsi umwe? Ese ibyo ntibitangaje? Bazaba bahindukiye bagarukira nde? Bazaba bagarukira Yesu Kirisito, amen. Ariko impamvu izatuma bahinduka ni uko bazumva ubutumwa bw'abamarayika batatu, amen. Kandi bakundwa, iyo dutekereje ubutumwa bw'abamarayika batatu, dutekereza iki? Dutekereza ikimenyetso cy'inyamaswa, ikimenyetso cy'Imana, ubuhanuzi bw'iminsi 2300, ubuhanuzi bw'ibyumweru 70, imyaka 1260, kugwa kwa Rusuferi ava mu ijuru. Dutekereza ibintu byinshi. Sinzi niba mwanejejwe n'uko navuze ko abantu ibihumbi bazahinduka mu munsi umwe. Reka nongere mbyumve nanone, amen. Ariko se ibyo mwaba muzi icyo bisobanuye, bakundwa? Abantu ibihumbi bazahinduka mu munsi umwe kubera ko ubutumwa bw'abamarayika batatu bwose bugomba kubwirizwa hamwe mu munsi umwe. Ibyo bisobanuye ko njye nawe twari dukwiye kwiga uko twavuga ubutumwa bw'abamarayika batatu icyarimwe mu munsi umwe. Amen. Reka ngira icyo mbaza: ninde muri mwe ufite filime akunda? Ndabizi ko muri Abadivantisite mutakijya kureba filime, ariko kera mwagiraga filime mwakundaga, yego? Ndamutse ngusabye kuba watunyuriramo mu minota 15 iyo filime wakundaga, mu gihe waba umaze imyaka nk'10 cyangwa 15, 50 cyangwa 100, ese ni bande muri mwe bazi ko babidukorera? Amen. None ni bangahe bazi ko bashobora kutuganiriza ku ntambara ikomeye yose mu minota 15? Bakundwa, ibi ni byo tugiye gukora muri uyu mugoroba. Mu minota 36 tugiye kuganira ku ntambara ikomeye, ku buhanuzi bw'iminsi 2300, ku buhanuzi bw'ibyumweru 70, ku buhanuzi bw'imyaka 1260, kugwa kwa Rusuferi ava mu ijuru, imyaka 1000, umuriro ukongora n'isi nshya. Ntimugire ubwoba, turaza kubyiga ku bw'ubuntu bw'Imana, amen. Reka tubisobanure muri ubu buryo. Ninde wigeze ategura umutobe? Utunganya karoti 20, ariko umutobe wazo wuzura igikombe kimwe, se sibyo? Uko niko tugiye kwiga Bibiliya yose muri uyu mugoroba. Ese si byiza? Igihe kiri kudusiga, turi gusiganwa n'amasaha. Bakundwa, ndabinginze mwumve neza iki cyigisho nakise ishusho iheruka y'isi, igishushanyo mbonera, ishusho iheruka y'isi. Ndifuza ko twajyana mu bitekerezo maze tukitegereza iyo filime. Ese mwiteguye kureba iyo filime? Reka dutangire. Gusa muze kunyihanganira kuko ubusanzwe iki cyigisho nkigisha mu isaha n'iminota 20. Ubu rero ndaza kuvuga nihuta bidasanzwe. Murambabariye? Ese turi kumwe? Muriteguye? Niba wifuza iki cyigisho mu buryo burambuye, uze kundeba nyuma maze nkiguhe mu buryo burambuye. Igitabo cya Ezekiyeli igice cya 28 gitangira amateka yacu, cyangwa se gitangira kitubwira iby'umumarayika witwa Rusuferi. Rusuferi ahavugwa nk'umukerubi utwikira. Ngo yitwaga ikira? Umukerubi utwikira. Kugira ngo dusobanukirwe n'icyo umukerubi utwikira ari cyo, biradusaba gusubira inyuma mu isezerano rya kera mu gitabo cyo Kuva, aho mu Kuva igice cya 25 tubona inyubako Imana yari yarategetse Mose kubaka. Iyo nyubako yitwa ubuturo bwera. Mo imbere habaga ahitwa hera cyane, ariho hashushanyagaho Imana yicaye mu ijuru. Ese turacyari kumwe? Aho hera cyane habaga isanduku y'isezerano, kandi hejuru yayo hari intebe y'ihongerero. Iyo ntebe y'ihongerero ishushanya intebe y'Imana. Iyo ntebe y'ihongerero yari iri hejuru y'isanduku y'isezerano. Ndagira ngo ibyo twumve icyo bitubwira, abakundwa. Ibyo bisobanuye ko ishingiro ry'intebe y'Imana mu ijuru ari amategeko yayo, kuko ariyo yari ari muri iyo sanduku y'isezerano. Ese turacyari kumwe kugera hano? Kandi Bibiliya iravuga ngo ku mpande zombi z'iyo sanduku y'isezerano hari abamarayika babiri, kandi bitwaga abamarayika batwikira. Uko gutwikira gusobanuye kurwanirira no kurinda. Reka twumve icyo ibyo bitubwiye kuri Rusuferi. Umurimo wa Rusuferi mu ijuru wari uwo kurinda no kurwanirira amategeko y'Imana. The law of God. Whoa. He stood in the very presence of God. He Yari yegereye Imana. Yagombaga kurinda ugutungana kw'ayo mategeko, kuko ariyo rufatiro rw'ingoma y'Imana. Ariko Bibiliya iratubwira muri Ezekiyeli igice cya 28 ngo Rusuferi yari atunganye kugeza igihe gukiranirwa kwamubonetsemo. Muraza kumfasha, gukiranirwa dushingiye ku ijambo ry'Imana ni icyaha, kandi icyaha ni ukugomera amategeko y'Imana. Ubwo rero Rusuferi wagombaga kuba arinda amategeko y'Imana byarangiye ari we uri kuyarwanya. Kandi bakundwa, intambara ya mbere yabayeho yari iyo kurwanya amategeko y'Imana. Law of God. Okay, ibyo turaza kubigarukaho. Now, None ikibazo ngiki: Bibiliya itubwira ko Rusuferi yaje kugera akayobya kimwe cya gatatu cy'abamarayika. Ese si byo? Dukeneye rero kubaza no kwibaza ngo ni gute Rusuferi yaba yarashoboye kuyobya kimwe cya gatatu cy'abamarayika? Ese Rusuferi yaba yarabwiye abamarayika ngo muze mube abadayimoni maze munyoboke? Oya, uko ntabwo kwaba ari ukuyobywa. Igitabo cya Yesaya igice cya 14 kiratubwira ngo Rusuferi yaribwiraga ngo azamera nkande? Nk'Isumba byose. Most High. Let's put it together. Reka noneho tubihurize hamwe. Kumera nk'Isumba byose bivuze kumera nk'uko Imana nayo yera, gutungana nk'uko Imana itungana. Mwumva icyo Rusuferi yari arimo kuvuga. Rusuferi yari arimo kuvuga ngo nshobora gutungana nk'Imana amategeko atabigizemo uruhare. Do it. Okay, you didn't get it. Ese inyigisho nk'izi uyu munsi ntituzumva ko tudakeneye amategeko kugira ngo tugere ku butungane? God, Bakundwa, iyo ni inyigisho y'ukwitsindishiriza. And that's what deceived Kandi icyo nicyo cyayobeje kimwe cya gatatu cy'abamarayika mu ijuru. Ntabwo Rusuferi yavuze ngo ndashaka kuba Satani, ahubwo yaravuze ngo hari ubundi buryo bwo gutungana utumviye amategeko y'Imana. Uko niko ubwigomeke bwatangiye, uko niko kimwe cya gatatu cy'abamarayika cyayobejwe. Ese ubu ni bande bankurikiye muri iyi filime aho tugeze? Bibiliya itubwira ko Rusuferi n'abamarayika be bajugunywe mu isi. Ikibazo rero gihita kiba iki: kuki Rusuferi atahise acirwa urubanza? Judged. Have you ever asked yourself that question? Ese mwigeze mwumva ikibazo nk'icyo? Ni ikibazo cyiza. Igisubizo kiboneka iyo usomye Gutegeka kwa Kabiri igice cya 19, umurongo wa 16 kugeza kwa 19. Bibiliya aho yahagaragaje ihame ryahawe Mose n'ubwoko bw'Abisirayeli ngo mu gihe habayeho kutumvikana hagati y'impande ebyiri, hagomba kuboneka undi mugabane ugomba gukemura icyo kibazo cy'izo mpande zombi. Uko niko gukorera mu mucyo. Ese si byo? Two, that's only fair, isn't that right? Now let's take that very same Reka dufate iri hame maze turigarure ku mateka yacu mu ijuru. Igihe Rusuferi n'abamarayika be bigomekaga mu ijuru, hari impande zingahe? Are there in heaven? Two. Ni ebyiri: Imana n'abamarayika bayo na Satani n'abamarayika be. His angels. It's as though there's a stalemate. The devil Harimo ikibazo. Satani arimo kurega Imana, kandi Imana ntabwo yari kwiburanira mu rubanza, kuko ntabwo byari kuba ari ubutabera. seemed to be unfair. It's like you Ni nk'uko wavuga ngo urashaka kunjyana mu rukiko, nkakubwira ngo ni njye mucamanza. Okay, so in the book of Ezekiel, the Bible says there Mu gitabo cya Ezekiyeli, aho Imana ivuga ku gucibwa kwa Rusuferi, Imana iravuga ngo Rusuferi, nzakujugunya imbere y'abami kugira ngo bazagushinje. Ibi birumvikana neza ko bishaka kuvuga urubanza. Nshobora gutekereza uko Rusuferi yibwiraga ngo mana, ninde uzancira urubanza? Are you gonna get to judge me, God? Ngo ese ntuzi ko ijuru ryose ryigabanyijemo imigabane ibiri? Two sides? Beloved, Bakundwa, hari ikibazo: ninde uzahinduka umucamanza cyangwa uruhande rwa gatatu Imana izakoresha wo gucira Rusuferi urubanza? You're looking at Murimo right now. kundeba nonaha? You see, beloved, listen. There is Bakundwa, hari icyo tugomba kumenya cyerekeye ugutoranywa k'umucamanza. Iyo hari ugutoranywa k'umucamanza, bakunda guhitamo umuntu udafite aho ahuriye n'ikibazo. Of the crime. Guess what? None umuntu yari ari he igihe Rusuferi yigomekaga? We weren't even Twari created. tutaranarema. Kugeza ubu nta kibazo. Umucamanza akwiriye kuba ari uwumvira amategeko. Umucamanza akwiriye kuba ari umuntu wumvira amategeko, bakundwa, kandi turabizi ko Adamu na Eva baremwe amategeko yanditswe mu mitima yabo. Icya gatatu, bakundwa, ni uko umucamanza agomba kuba ashoboye gutandukanya icyiza n'ikibi, kandi ntabwo aba akwiriye guhindurwa n'ibitekerezo bya rubanda. Mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto aravuga ngo: "Ese ntimuzi yuko tuzacira abamarayika imanza?" Turi abami Imana yaremye iduhaye inshingano y'ubucamanza. Reka ngire icyo mbabwira, ntimuzareke uwo murimo w'ubucamanza. Rero bakundwa, Rusuferi yabonye iremwa ry'umuntu maze aravuga ngo: "Uyu niwe uzancira urubanza? Ngo mbese niki ntazamukorera?" Bakundwa, iyo ubonye umucamanza ufite ikirego cyawe, ni icyo umukorera? Ni ukugerageza kwiyegereza uwo mucamanza, ukaba wanamuha ruswa. Rusuferi yahise yegera Eva muri Edeni, ariko ntabwo yigeze amubwira ngo: "Eva, urashaka kuba idayimoni? Reka, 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 reka." Ahubwo yaramubwiye ngo: "Eva, ushobora kumera nk'Imana." Murumva ibyo bintu bisanzwe? Ese ibyo si bimwe n'ibyo yabwiye abamarayika? Ese turacyari kumwe muri iyi filime kugeza aha? Rero Adamu na Eva baracumuye, maze bituma batagikomeza kubarwa nk'abacamanza. Yesu yaraje arabasanga maze abaha isezerano. Dukwiye guhita tumenya ko ubutumwa bwiza bwatanzwe kugira ngo busubize inyoko muntu ku nshingano y'ubucamanza, umucamanza wo kumenya gutandukanya icyiza n'ikibi no kuba ibiremwa byubahiriza amategeko. Ese turacyari kumwe kugeza aha? Ubu tugiye kugerageza kwihuta muri iyi filime yacu tugere mu gitabo cyo Kuva. Mu gitabo cyo Kuva tuhabona Imana ihamagara abantu ishaka kubavana mu buretwa. Bari bande? Bari Abisirayeli. Bakundwa, munyumve neza, igihe Rusuferi yigomekaga ku Mana mu ijuru, ntiyashakaga inzira y'Imana, inzira y'Imana. Ese mwaba muzi uko muri Zaburi ya 77 umurongo wa 13 havuga? Haravuga ngo: "Inzira yawe Mana iri mu buturo bwera." Ubwo Rusuferi yigomekaga ku buturo bwera bwo mu ijuru, mu by'ukuri yari arimo arigomeka ku nzira y'Imana. Ubwo Imana yatoranyaga ubwoko bw'Abisirayeli, yabahamagaye nk'ubwoko bwayo buzashyira agakiza abatuye isi. Imana yabahaye ikintu kidasanzwe nkita igishushanyo mbonera cyangwa GPS, umugambi w'ubutumwa bwiza bw'agakiza. Inzira yawe Mana iri mu buturo bwera. Ibyo bishatse kuvuga ko nudakurikira iyo nzira uzayoba. Imana yitegereje Abisirayeli maze irababwira iti: "Hari impano idasanzwe nshaka kubaha, kandi inzira iri muri iyo mpano." Iti: "Ndashaka ko mushyira iyi nzira, iyi GPS, abatuye isi bose." Noneho ubu mushobora kuba mwatangira kumva uko Satani yumvise ameze ubwo yabonaga ishusho y'icyari mu ijuru cyubatswe mu isi. Satani yaravuze ati: "Iki ni ikintu kiyobora abantu bose ku gakiza, turacyanga, tugiye kukirimbura, kandi ntabwo tuzigera twemerera abantu bagifite ko bagikwirakwiza mu isi." Ushobora kuvuga ngo: "Pastor, ese iki gishushanyo mbonera gishatse kuvuga iki? Ngo ese ni gute muri cyo harimo umugambi w'agakiza?" Tugiye kureba uko bimeze. Ngiye gushyira ishusho ku rukuta, ndifuza ko mwaza kuyifata mu mutwe kuko itari buze gutinda hariya. Ese iyo pica murayireba neza? Ngiye aho ngaho. Noneho mumfashe. Iyo witegereje neza ubu buturo bwera, iyo uturutse inyuma y'urugo winjira mu rugo, habaga igicaniro cy'ibitambo aricyo kibanza aho hasi, hakaba n'igikarabiro. Ku gicaniro cy'ibitambo niho inyamaswa zatambirwaga. Ibyo bishushanya iki? Ni igitambo cyande? Yesu Kirisito. Hakurikiragaho igikarabiro, ari cyo abatambyi biyuhagiriragamo ibiganza n'ibirenge. Ibyo mu butumwa bwiza bishushanya umubatizo. Hejuru yaho tuhasanga ameza y'imitsima idasembuwe, kandi iyo mitsima ishushanya ijambo ry'Imana. Umuntu ntatungwa n'imitsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka. Noneho tukagira n'igicaniro cy'imibavu, aricyo gishushanya amasengesho yacu, n'igitereko cy'amatabaza arindwi gishushanya Mwuka Wera, ariko nanone ni ubuhamya bwacu binyuze muri Mwuka Wera. Muri umucyo w'isi. Umujyi wubatswe mu mpinga y'umusozi ntushobora kwihisha. Men light a candle. Ntimutume hagira uzimya umucyo wanyu. Ni ubuhamya. Noneho tukinjira ahera cyane, aho hari isanduku y'isezerano. Ibyo byose nibyo byari muri icyo gishushanyo mbonera. None iriya shusho mwayumvishe, muraza gukomeza kuyibuka. So, how is it that this sanctuary is the Noneho ni gute ubuturo bwera ari umugambi w'Imana w'agakiza? Niba mwibuka ishusho mwabonye, iyo uhuje impande zose z'ibyari bigize ubuturo bwera, ubona iki? Articles of furniture? Do you know what you find? You should know. Niba mwibuka neza, ubona umusaraba. Cross. Somebody say Amen. Ese mushobora gutekereza ukuntu imyaka 4000 mbere y'uko Yesu aza gupfira abantu, ukuntu ubuturo bwera bwari bwarahanuye ko Yesu azaza gupfira ku musaraba kubera ibyaha byacu? Sins. He says, "I Yaravuze ngo: "Ndi iki? Inzira, ukuri n'ubugingo." Si ibyo gusa, bakundwa, ahubwo iyo witegereje ubwo buturo bwera, hari ikindi kintu kidasanzwe uhabona. Ni uko kuri buri mugabane wose w'ubuturo bwera hashushanya aho Yesu yameneye amaraso. Wounded. Nail in the left. Bamutoboye iburyo n'ibumoso, yambaye ikamba ry'amahwa, yapfuye amenetse umutima, bamutoboye mu birenge, ndetse bigera n'ubwo bamutobora mu rubavu rwe. In his side. Okay, all right. Blood. Amazi n'amaraso bimuvamo. All right, well, let's try Okay, reka noneho tubyumve muri ubu buryo. Imana yafashe abantu bayo ibanyuza muri iyi nzira mu bihe bitandukanye. Over and over again. Let's take Reka dufate urugero ku bwoko bwa Bisirayeli. Abisirayeli ubwo bakurwaga mu buretwa, ikintu cya mbere Imana yabasabye ni ugutamba, noneho bagasiga amaraso ku miryango yabo. Ibyo bishushanya iki mu buturo bwera? What article of furniture? What article of Ni igicaniro cy'ibitambo. Aho ni mu Kuva igice cya 12. Mu Kuva igice cya 14, bari kugenda banezerewe, maze Farawo ahindura ibitekerezo bye, aravuga ngo: "Tujye kubagarura." Ni iki Imana yakoze? Yabaciriye inzira mu Nyanja Itukura. The Red Sea? Come on. Ibyo birashushanya iki? Ni igikarabiro, ni umubatizo. Baptism. Whew. Bamaze kwambuka bageze hirya, aho ni mu Kuva igice cya 16, muzi icyabaye? Baravuze ngo: "Turashonje." Imana yakoze iki? Imana yabamanuriye manu. Manna. 21 Dusigaje iminota 21. Imana yabamanuriye manu. Manna. So then after Iyo ukomeje mu Kuva igice cya 17 kugeza mu Kuva igice cya 19, tuhabona Imana ibabwira ngo: "Bisirayeli, muri umwihariko wanjye, umucyo wanjye mu isi, muri abantu banjye nzakoresha kugira ngo ngeze agakiza mu isi." Aho tuhabona ko Imana yari irimo kubageza ku rwego rw'igitereko cy'amatabaza arindwi. Candlestick. In that Muri icyo gice cya 19, Imana yabwiye Mose ngo: "Mose," ngo, "ndashaka ko ubwira abantu ngo bamare iminsi 3 biyeza kugira ngo tuzabonane." Ni ukwezwa k'umutima. Ni ukubera iki? Ni ukubera ko mu Kuva igice cya 20 in Mu Kuva igice cya 20, bakundwa, Imana yaramanutse ivuga amategeko 10. Ibi ndumva bihagije se, sibyo? Jesus is born Yesu yavukiye mu kiraro hagati y'amatungo. Dushobora kuvuga ko yavukiye ku gicaniro cy'ibitambo. Yabatijwe amaze kugeza imyaka 30. at the age of 30. That's Aho ni ku gikarabiro. He is Arangije ajyanwa mu butayu, aho yageragerejwe. The first temptation. Ikigeragezo cya mbere ngo You thought I was making this up. Turn this "Hindura ibuyemo umutsima." Ikigeragezo cya kabiri: "Ijugunye hasi uvuye kuri aka gasongero." Yarimo kugerageza amasengesho asenga Imana. Ikigeragezo cya gatatu: "Ndabizi ko waje kubw'abantu bawe, aribo gitereko cy'amatabaza yawe arindwi. Pfukamira, ndaguha abantu bawe." Yesu yanesheje ibyo bigeragezo byose uko ari bitatu, maze yinjira mu kubwiriza amategeko ari hamwe n'ubuntu bw'Imana. Cyangwa se dushobora kubicurika. Yesu yavuye mu ijuru, asiga intebe ye ya cyami, abaho imibereho yo gusenga, abaho imibereho ihuje n'ijambo ry'Imana, maze umucyo we uramurika, arabatizwa, noneho arabambwa. Ese ni ubuhe buryo twabyumvamo? But beloved, Ariko bakundwa, ndabinginze mu nyumve neza. Ese ibi byo bimeze bite? How about this? Matthew, Matayo, Mariko, Luka na Yohana bose bavuga ku gitambo cya Yesu Kirisito. Igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa kivuga kubatizwa na Mwuka Wera, icyo ni igikarabiro. Igitabo cy'Abaroma kugeza kuri Yuda byose bivuga ku kamaro ko kwiga Bibiliya, gusenga no guhamya. None Ibyahishuwe bikatwinjiza mu cyumba cy'intebe y'Imana. Bakundwa, ubu tumaze kumenya iki gishushanyo mbonera. Ni umugambi w'agakiza n'iki itumva. Understand. Ubu noneho menye yuko niba nshaka gukizwa hari inzira bicamo. Ngomba kubanza nkakira nde? Kirisito. Iyo nakiriye Kirisito by'ukuri, nzabatizwa. Niba narabatijwe by'ukuri nkaba nkurikira Kirisito, nziga ijambo ry'Imana, nzasenga kandi nzahamya. Kandi iyo ubwira abandi iby'iyi nzira y'agakiza, nawe utekereza aho bihita bikuganisha. Salvation, guess where they ultimately are led to? All right, I'll get excited for you. Ooh, what? So, beloved, get the idea here. Bakundwa, hano hari ikindi gihari. Umwanzi yarakariye uyu mugambi w'agakiza. Ubuhamya bw'amateka y'iyi si bwose bugaragaza ukuntu Satani arakariye, ndetse ashaka kurimbura abafite ubu buturo bwera, ndetse agashaka no kuburimbura nabwo ubwabwo. Ese turi kumwe? With me? So it's as though God gives Mubitekereze muri ubu buryo: ubuturo bwera ni nk'umupira w'amaguru. Ni nk'aho Imana yafashe uwo mupira ikabwira Abisirayeli ngo muwujyane mu kibuga. Abisirayeli barawutwaye maze batangira kwigomeka ku Mana. Bagomeye Imana kugeza ubwo Imana yemera ko bajyanwa mu bunyage bwa Babuloni. Babylonian captivity. Well, what Byagenze bite? We are introduced Turimo turavuga kuri bumwe mu buhanuzi butatu bwa Daniyeli. the book of Daniel. By the way, Ese ubu ni bande tukiri kumwe kugera aha? so far. Muracyankurikiye? Amen. Amen. Okay. So the first prophecy is the seven. Ubuhanuzi bwa mbere ni ubuhanuzi bw'ibyumweru 70. Ikibazo ni iki ngo: ese ubu buhanuzi bumaze iki? Biroroshye bakundwa. Ubu buhanuzi ni Imana iri kubwira Abisirayeli ngo uwo ubu buturo bwera bushushanya azaza mu byumweru 70. Niba mutiteguye kumwakira, mukaba mukomeje kwigomeka kwanyu, nzabakuramo ubuturo bwera maze mbuhe abandi. I will give it to somebody else. Guess what happens? Uku niko byagenze. Kirisito yaraje maze Abisirayeli ntibamwakira. Israel rejects the Christ. You know what Muzi uko byagenze? Umwenda wo mu buturo bwera watandukanyemo kabiri, Signifying bisobanura iherezo ry'ubuturo bwera bwo mu isi. blueprint. Jesus, as after his Yesu nyuma y'umuzuko we yazamutse mu buturo bwera bwo mu ijuru. Umupira ubwo wari ukuwe ku Bisirayeli mu by'umubiri, uhabwa Abisirayeli mu by'umwuka. Spiritual Israel. Guess what? We just Ubu turangije isezerano rya kera ryose. Dusigaje iminota 16 ngo turangize. Taking. God gives Imana yahaye Abisirayeli impano y'indimi kugira ngo bashyire abatuye isi bose ubu butumwa bwiza bw'ubuturo bwera bwo mu ijuru n'umutambyi mukuru wo mu ijuru. And off Israel goes. Aho Abisirayeli bajyaga hose nta cyashoboraga kubahagarika. Noneho Satani aravuga ngo ngomba guhagarika aba bantu. Ni iki yakoze? Yabanje guhagurutsa Abisirayeli mu by'umubiri ngo barwanye Abisirayeli mu by'umwuka, anahagurutsa Abaroma ngo barwanye Abisirayeli mu by'umwuka. Ariko yaje gusanga ko uko buri mukristu yapfaga byaratangaga umusaruro, kuko byatumaga abandi barushaho kwiyongera. Multiplies. So then he says, I've got Noneho aravuga ngo nzahindura uburyo nabarwanyagamo, ari naho hatuganisha ku gice cya kabiri cy'ubuhanuzi bwa Daniyeli, aribwo buhanuzi bw'imyaka 1260. years. And beloved, this prophecy simply stated Bakundwa, ubu buhanuzi mu ncamake buvuga ko hazaza ubwami bw'agahembe gato, kandi ko ako gahembe gato kazagerageza gukuraho ubuturo bwera bw'Imana. Ese turacyari kumwe? Are you on the edge of your seats? Muracyakurikiye iyi filime? Following your movie? So the question Noneho ikibazo kirahinduka ngo ni gute Satani yakoresheje imbaraga z'aka gahembe gato, iyo myizerere y'ibinyoma y'agahembe gato, ashaka kurimbura ubuturo bwera bw'Imana? It's very simple. We're going to put our chart back up on the screen. Biroroshye, turasubiza ya shusho ku rukuta nanone. Byagenze bite mu gihe cy'imyaka y'umwijima? Aho ni mu gihe cy'imyaka 1260. Ni iki cyabaye? Of the Dark Ages, Itorero ryo mu myaka y'umwijima ryamaganye ukuri kwabwirizwaga kwerekeye ubuturo bwera. Ibyo bishatse kuvuga iki? Igicaniro cy'ibitambo. Igitambo gishushanya igitambo cya Yesu cyakuweho maze gisimburwa n'inyigisho ya penetensiya. Penance. Ngo igitambo cya Kristo ntabwo gihagije kugira ngo mubabarirwe ibyaha, mukwiye kwishyura penetensiya. Umumaro w'igitambo cya Kristo wateshejwe agaciro, maze mu cyimbo cye hashyirwamo ibindi. In its place. Well, what about the laver, which represents Ese bite ku gikarabiro, aricyo gishushanya umubatizo? Itorero ryo mu myaka y'umwijima ryavuze ko rigiye kuzana kubatiza impinja no kuminjagira abantu w'amazi mu cyimbo cyo kubatizwa umubatizo wo uturutse ku kwicuza no kwihana. Repentance? Not only did they do that, but they went up into the Ntibagarukiye aho gusa, ahubwo baravuze ngo turinjira no mu cyumba cy'ahera, maze bafata imitsima ariyo ishushanya ijambo ry'Imana, barikuraho, baravuga ngo nta muntu ushobora kumva ijambo ry'Imana, ngo abapadiri nibo bagomba kurikwigisha gusa, kandi bavuga ko imihango y'idini ariyo y'ingenzi kurusha ijambo ry'Imana. Word of God. Not only Si ibyo gusa, ahubwo bageze no ku gicaniro cy'imibavu, aricyo gishushanya amasengesho, baravuga ngo ntimugomba gusenga Imana, mugomba kunyura ku bapadiri. Priests. In fact, they even created their Baniremeye n'ibyumba bibiri bitandukanyijwe n'umwenda hagati. divided by a curtain. Okay. With a Aho umuntu yicaye ari kumva ukwihana k'undi muntu. of other men. Bakuyeho umucyo w'itorero, bituma habaho imyaka y'umwijima. Barangije binjira ahera cyane, bakuraho iyo sanduku y'isezerano, bakuramo umunsi w'isabato, bishyiriraho umunsi wa mbere w'icyumweru. A first day Sabbath. Shall we Ese dukwiye kwiheba? What is God None ni iki Imana izakora? Ese ubu mushobora kukireba muri iyi filime? Because, beloved, Bakundwa, impamvu ni uko hari ikindi gice cy'ubuhanuzi cyitwa ubuhanuzi bw'imyaka 2300. Here, prophecy Kandi ubu buhanuzi buvuga ko nyuma y'imyaka 2300, ariho mu mwaka w'1844, muri uwo mwaka ubuturo bwera bwagombaga kwezwa. Muri Bibiliya zimwe baravuga ngo ubuturo bwera buzongera gusubizwaho. Lord. So what? Mwitegereze ibi. Muzi icyo Imana yatangiye gukora mu gihe cy'imyaka 500? Imana yatangiye gusubizaho buri mugabane wose w'ubuturo bwera wari warasiribanzwe mu gihe cy'imyaka y'umwijima. There was a man by the name of John Wycliffe who Hari umugabo witwaga John Wycliffe wabayeho mu 1300. Ni iki John Wycliffe yakoze? Yasemuye Bibiliya mu rurimi abantu bumva. Aho kwari ugusubizwaho kw'ameza y'imitsima. Amen. Beloved, is Bakundwa, iyo nza kuba ndiho mu 1300, nari gukurikira John Wycliffe. But in the 1400s, a man by the name of Mu 1400 umugabo witwa Martin Luther yaravutse. Martin Luther yatangiye ubuporotesitanti mu 1500. And what Martin Icyo yakoze ni uko yasubijeho ukuri kw'igitambo cya Kirisito aricyo kidukiza ibyaha, ko atari penetensiya. sins not Ese turacyari kumwe? with me. If Iyo nza kuba ndiho icyo gihe, ntekereza ko nari kuba Umuruterani. Imana ishimwe ku bw'Abaruterani. God for the Lutheran movement. Beloved, in the Bakundwa, mu 1500 umuntu witwa John Calvin niwe washinze itorero ry'Abapresebiteriyene. John Calvin yari afite umutwaro udasanzwe w'amasengesho. Yaravuze ngo dukwiye gusenga Imana nta handi tunyuze. Icyo John Calvin yakoze, bakundwa, ni ugusubizaho igicaniro cy'imibavu. Incense. In the Mu 1600 haje uwitwa John Smith. Ubwo yari arimo kwiga Bibiliya, yaravuze ngo reka nitonde gato, ntukwiriye kuminjagirwaho amazi, ahubwo ukwiye kubatizwa wibizwa mu mazi menshi, kandi ukihana ukanatura ibyaha byawe mbere y'uko ubatizwa. Yahindutse uwashinze itorero ry'Ababatisita. Iyo nza kubaho mu 1600, ntekereza ko nari kuba Umubatisita. Ahagana mu 1700 umugabo witwa John Wesley nawe yaraje, maze John Wesley, ari we washinze itorero ry'Abametodiste, yari afite umutwaro uremereye wo kubwiriza abatuye isi yose ubutumwa bwiza. Yasubijeho igitereko cy'amatabaza. Muri umucyo w'isi. So shine. Whew. I feel like I'm in a Ndumva ni nko mu masiganwa. Dusigaje iminota 10 gusa, bakundwa. Seconds, beloved. One Ubwo rero hasigaye umugabane umwe w'ubuturo bwera ugomba gusubizwaho. Okay, no. What movement Ni irihe torero Imana yahamagaye mu 1800? in the 1800s? You're gonna make me Mugiye gutuma nishima, ese si byo? Nabyizeye muzabikora. I can't believe you. You're gonna do it. What movement would he call? Ni irihe torero Imana yahamagaye mu 1800 ngo risubizeho umugabane w'ukuri waburaga? Missing Truth. Bakundwa, munyumve neza, ntabwo muri Abadivantisiti umunsi wa karindwi ku mpanuka. Accident. This Iri torero ryavutse rifite icyemezo cya gihanuzi. You are Ntabwo uri Umudivantisiti kubera impanuka. Ntabwo turi itorero rimeze nk'ayandi. Bakundwa, Imana yaduhamagaye mu gihe gikwiriye nk'iki. Bakundwa, ubu ni bwo butumwa bwiza. Iyi niyo mpamvu ubutumwa bwa marayika wa mbere bwamamazwa nk'ubutumwa bwiza bw'iteka ryose buhamagara abatuye isi, kubera ko ari ubutumwa bwiza. Ubu butumwa bwiza ntibwashoboraga kubwirizwa mu gihe cy'imyaka y'umwijima kuko bwari bwarakuweho, ariko mu 1844 imigabane yose yari imaze gusubizwaho. Munyumve neza, Abadivantisite bose bakomoka mu Babatisite n'Abametodisite. Tugomba gufata uku kuri kose tukagukwirakwiza hose. There was a football game. Cal Mu 1992 habaye umukino w'umupira w'amaguru bawise umukino ukomeye. There were 4 seconds left on the clock. Cal State Haburaga amasegonda 4 ngo urangire. Ikipe imwe yarushaga indi igitego kimwe. Abafana bari batangiye kubyina intsinzi. Was kicked the Icyo abakinnyi bari bategereje kwari uguterura umupira maze hagatangazwa ko umukino urangiye. Ese bite iyo iyo kipe yindi igarukana umupira maze igahita itsinda? And down the field the ball goes and Cal Bafashe umupira maze batangira kuwuhererekanya. Umukinnyi umwe yawuhererezaga mugenzi we. But before he hits the ground, he tosses the ball to his teammate. On the other side, Noneho ku rundi ruhande abafana bari bahagurutse biteguye kubyina intsinzi. are on their feet celebrating. The second guy gets the ball. He's running. Umukinnyi wa kabiri nawe ariruka, ariko agiye kugwa ahereza mugenzi we uwo mupira. Hits the ground. He passes the ball on. Uwa gatatu abigenza atyo, uwa kane nawe biko, n'uwa gatanu nawe bigenda gutyo, uwa gatandatu. Abantu bose barahagurutse batangira kurangurura. Uwa gatandatu wese agenda atsinda igitego, yinjira aho barangiriza umukino. Beloved, listen to me. The devil, his band Bakundwa, ni munyumve neza, Satani itsinda rye rizi ko umukino urangiye. Batekereza ko mwebwe nk'Abadivantisite muri abantu batsinzwe. Bakundwa, ndimo kuvuga ngo Imana irashaka ko turangiza umukino. to finish the game. That's all I'm saying. Ibyo ni byo navuze. Beloved, listen to me. Bakundwa, munyumve neza, nta kindi gihe gisigaye ku isaha. On the clock. Okay. 1844 nicyo cyari igihe cya nyuma cya gihanuzi. Mu bitekerezo byanjye ndabona abamarayika bahagurutse bazunguza amababa yabo, barimo baratubwira ngo nimwihute mugere aho umukino urangirira. To the end time. I mean the end zone. Off God's people go down. Aho abantu b'Imana bajya hose, ubutumwa bwa marayika wa mbere, ubutumwa bwa marayika wa kabiri, ubutumwa bwa marayika wa gatatu bwose burahari. Mu ncamake, ubutumwa bw'abamarayika batatu ni ubutumwa bwa Nowa ngo mwinjire mu nkuge, ngo mwinjire mu nkuge. Okay, no, they didn't get that. No, you didn't. You didn't. Ndabona mutabyumvise neza. Reka twongere nanone: nimwinjire mu nkuge. Ark. Get into the Nimwinjire mu nkuge mbere y'uko mukererwa. Bakundwa, kubera iki? Kubera ko ikimenyetso cy'Imana kiri muri iyo nkuge, kandi abari hanze y'iyo nkuge bazashyirwaho ikimenyetso cyo gupfa. For death. The angels. Abamarayika bafite ibyago birindwi by'imperuka berekanywe baturutse ahera cyane. Kubera iki? Kubera ko abazakira ibyo byago ni abazaba baranze kwakira ikiri ahera cyane. Ubutumwa bwacu ni ukwinjira mu isanduku. Zaburi ya 91 iravuga ngo uba mu rwihisho rw'Isumba byose azahama mu gicucu cy'Isumba byose. Ku murongo wa 10 akavuga ngo nta cyago kizabegera. No plague. Okay. Nta cyago. Jesus, Yesu araje. he cracks Azaboneka mu isi yose. Abapfuye bamwizeye bazazurwa bajye mu ijuru heaven for kugira ngo bace imanza. Bakundwa, munyumve neza. Ubwo ibitabo byabumburwaga, tugarutse mu 1844, icyabagaho ni iki? Satani yaregaga abantu b'Imana. Ariko impamvu Imana yabumbuye ibitabo ntabwo kwari uguciraho iteka, ahubwo ni ukugira ngo Imana ihamye Satani ko ari umunyabinyoma, kugira ngo Satani nakurega ngo wakoze ibi n'ibi, Imana ivuge ngo: "Ariko mu gitabo handitse ko yihannye." The books Ibyo bitabo birimo ibimenyetso byo kugukiza, ntabwo ari ibyo kukurwanya. So the angels say, "Just and true are thy ways, O God." Abamarayika baravuga ngo: "Inzira zawe, Mana, ni ukuri, kuko uca imanza zitabera." Ubwo bazaba baca imanza mu myaka 1000, abakiranutsi bazajya kugenzura mu bitabo, bazabona ko inzira z'Imana ari ukuri. Noneho imyaka 1000 irangire, ubwo nibwo Imana izamanuka ikazura abapfuye ari abanyabyaha. Resurrects the wicked dead. And beloved, the Bible, well, we are told that Bibiliya itubwira ko ubwo abanyabyaha bazaba bazutse, iyi si izahinduka ururebero rwa filime isi itigeze kubona. the earth has ever seen. We are told that in panoramic view, say that with me, Muri icyo gihe abantu bose bazareba iyo filime. will watch the movie. Iyo niyo filime ya nyuma iheruka iyi si. Movie. Ellen White, Ellen White yaravuze ngo umuntu azahembwa ibihwanye n'ibyo yakoze. Beloved, I want you to read this. Bakundwa, ndashaka ko mumenya ko iyi ari filime y'ukuri. Ntabwo nshaka ko abanyabyaha bazandeba bakambwira ngo: "Wari wararebye iyi filime ntiwayitubwira." You told me about Spider. Wambwiye ibya Spiderman, wambwiye ibya Harry Potter, ntabwo wigeze umbwira ibya filime y'ingirakamaro. And beloved, now comes that time where God Bakundwa, reka mu minota 2 isigaye tuvuga ku buryo Imana izarimbura abanyabyaha. Igihe kirimo kwiruka, igihe kirimo kwihuta. Running out. Imana igomba kuzarimbura abanyabyaha, ariko ukwiriye gusobanukirwa n'impamvu izakoresha umuriro. Si ukubera ko Imana ari umugome, ahubwo ni uko ari urukundo. Bakundwa, murabizi ko Imana ishushanywa n'umuriro ukongora, ariko Indirimbo za Salomo hatubwira ko urukundo rumeze nk'umuriro ukongora. Ese wigeze uba mu rukundo? Bagabo, nimuzamure ibiganza. You felt that fire. Mwigeze kumva uwo muriro? Uko niko Imana imeze, bakundwa, ni umuriro. N'umurwa w'Imana nawo ni umuriro, intebe yayo nayo ni intebe y'umuriro, kandi Imana irashaka ko dushobora kubaho muri uwo muriro kugira ngo tutazashya. Niba uba mu bushake bw'Imana, uzaba udashobora gukongorwa n'umuriro. Ubwo Imana yerekaga Mose igihuru gishya, Mose akibaza ukuntu icyo gihuru gishya ariko ntigikongoke, Imana yashakaga kwereka Mose ko uwo wari umugambi wayo ku nyoko muntu. He wants us to be Imana irashaka ko duhagarara mu gushaka kwayo, nk'uko byagenze kuri Saduraka, Meshake na Abedenego, kuko bajugunywe mu muriro ariko ntabwo bigeze bashya. Bakundwa, munyumve neza, abakiranutsi nibo bagurumana by'iteka ryose. Abakiranirwa ntabwo bahanywa n'umuriro, ahubwo barakongoka. God will not Ntabwo Imana izabemerera kujya mu ijuru, kubera ko ijuru kuri bo ryababera ikuzimu. Murabona ukuntu Satani yabihishe? Imana muri ayo maboko yayo magari izayarambura maze ihobera abanyabyaha bwa nyuma, kugira ngo bumve urukundo banze kwakira, maze bavuge ngo: "Inzira zawe, Mana, ni ukuri kandi ziratunganye, kandi ufite impamvu zikwiriye gutuma urimbura abanyabyaha." Beloved, God rebuilds planet Earth. Bakundwa, Imana izongera kubaka paradizo ku isi, kandi Bibiliya iravuga ngo kuva ku isabato imwe kugeza ku yindi tuzahora turamya Imana. Waba uzi impamvu? Ni ukubera ko nk'Abisirayeli, nk'uko bari barahawe isabato ngo ibabere ikimenyetso cy'uko bakuwe mu buretwa, natwe tuzahora mu isabato nk'ikimenyetso cy'uko twakuwe mu isi. Earth. It's the movie. Iyi niyo filime. Dusigaranye amasegonda 44. Beloved, Bakundwa, mwumve ko Imana yabahamagariye mu gihe nk'iki. such a time as this. Mwitindiganya. Stop sitting on the fence. If you Niba washidikanyaga ku mpamvu uri Umudivantiste, ntuzongere gushidikanya. I can't give a Bible study. Niba uvuga ngo: "Ntabwo nshobora kwigisha Bibiliya, ntabwo mbyiga ngo mbyumve," God has a plan for you. ndakwinginze menye ko Imana igufitiye umugambi. Ese uratekereza ku kubwiriza umuntu icyigisho nk'iki? Ese ni bande muri mwe bizeye ko Imana ishobora kubakoresha? God can use you. You believe God can use you? Pray with me. Heavenly Father, Dusengere hamwe. we ask that you would please Data uri mu ijuru, us, Lord, turagusabye tukwinginga, Twigishe, Mana, icyo bisobanuye kugukunda no kugukorera no kwereka abayobye inzira y'agakiza. Mu izina rya Yesu, amen, amen, amen.